Okay, njye ni umukinnyi wa APRFC, nkaba nitwa Yannick Mukunzi, nkaba n'umukinnyi w'Amavubi. Ikiganiro nsanzwe nkurikirana cyane cyane ni half time. Ndayikurikirana cyane kandi kiranshimisha muri make niko nabivuga. Nifurije umwaka mushya muhire abanyarwanda bose muri rusange. Nkaba nifurije umwaka mushya muhire famiye yanjye, papa, mama, bashiki banjye na barumuna banjye. Nkaba nifurije umwaka mushya muhire inshuti n'abavandimwe n'umukunzi wanjye.